Nirishaka Theogene ari mu icupa. Kabiri Imana igiye kukuruka. Do, urabona yamazi? Imana igiye kumuruka iramumenye. Nirishaka, nirishaka Imana iramumenye nimara kumumena izamwubika. Wabibonye? Nimara kumwubika. Aya mazi ubu wayayora. Ukutayora aya mazi niko Imana igiye kuruka nirishaka. Agahita abona ikintu kitwa uruzerero. Imana ikimara kunyambura asika avuga ngo ndamukwambuye bireka asiya muveho. Navuze ninde muntu ufite imico myiza inaruti ya si. Ndebye mu bakobwa b'i Rwanda mbona harimo umuntu witwa Ariyaku. Ese ari urukundo mukuru ngo kuba yakubera umugore ukamurongora cyangwa ibiraho ngaho. Uzabivuze. Ukwezi kumwe twabaturangije umurenge. Muranzi, yes, you know, meet your boy P. Onika Suez. Mwaka chumaka masuza, mana homo jishakandi ikomeze. Ivari, nenuru yendo TV, ikaze TV Rwanda, profete, bijukura ya Noel official. Chumaka subscribe mungu, hauronga mbujo, ukura byose. Aujourd'hui, tu dosui ta somama, today is mama. Je suis avec mon cher frère, mon cher ami, profete, bijukura wa jirani, Noel, bijukura ya kumina chan. Turakomeye turamahoro turashima Imana. Imana yaturinze, Imana yabanye natwe. Boneraho no gusuhuza abantu badukurikiranye, abakunzi ba Prophet Noel Official, abakunzi b'Urugendo TV, abakunzi b'Ikaze TV Rwanda, aho muherereye diaspora abanyarwanda muri rusange, reka mbabwire ngo amahoro y'Imana abane namwe. Nicaranye n'umuhanuzi imbere y'isi yose. Wambaye neza. Murakoze cyane Imana ibamugisha. Natangiye ikiganiro gutyo cyangwa yatangiye twinjiza mu mavuta. Ndatangira nsenga kubera ko njyewe ndi umuhanuzi iteka ryose nza hano hari iki Imana imbwiye. Kuko sinkunda kujya kuri kamera ahubwo nkunda kuza kuri kamera. Nje kuvuga ibyo Imana yasize ku mutima nje guha abanyarwanda muri rusange cyane isi yose nje kuyibwira gukomera ku Imana. Mana mu izina rya Yesu uri Imana ikomeye uri Imana y'imbaraga. Iyo uvuze biraba ndetse wategeka bigakomera uri Imana ishobora byose mbere na mbere hariho jambo kandi jambo yahoranye n'Imana mu byaremwe byose Bibiliya ivuga ko nta kitararemwe nawe topitasti enemazo brere mando winim ye leta lazala wini mini fozo brere mana utangiranye nanjye muri iki kiganiro usozanye nanjye titasti dipi enefozo brere mando winim Pata la zala wizo brere shando unima Heneko tado BNFO Urimana ikoze ibintu bikomeye Urimana y'imbabazi Urimana ishobora byose Urimana yeta tita sti enemazo brere Ndavugana n'umuntu witwa Rayira Zeta la zala wido BNFO zo brere mando Imana igiye kuguha umwana Kandi umwana uzakomora ibikomere Ugiye kubyara umwana Uzaba icyitegererezo Uyu mwana ugiye kubyara Ndavugana na Nubwo utanzi n'uwo wabundi cyangwa utanze ariko Imana ivuganye na Rayira ikintu gikomeye iguhaye umwana ugiye gutuma abantu bose bamenya ko ari Imana wasenze Rayira nzise ndavugana n'umuntu ndi gusenga mbonye w'umusilamu witwa Rayira petitasti enemazo bre ikinzanya hano kukubwira ngo witerwe ubwoba n'imigambi y'abadayimoni Imana ikuri imbere icyakabiri Imana iraguhetse icyagatatu Imana iguhaye umwana ugiye gutuma abantu bose Baceceka kuko uyu mwana agiye kukwinjiza mu rugo rw'umugisha agiye kukwinjiza mu masezerano uyu mwana Rayira twite nta muntu wabimbwiye ariko ndi gusenga Imana yabinyeretse ari nayo mpamvu nje kuri kamera ngo mbivuge Rayira agiye kubyara umwana w'amasezerano uyu mwana ni umwana ugiye kumwomora ibikomere uyu mwana ni umwana ugiye kumuzanira imodoka uyu mwana ni umwana ugiye kuzana inzu akazana urugo rwiza uyu mwana Rayira twite niko Imana yambwiye Nesti de BNFO zo brere mana ndakumva papa topaya sierebo shando ni dire bisobanuye iki bisobanuye ko Imana ikinguye imiryango ya Rayira ndavugana n'ingunzu zose zahigaga Rayira ndavugana n'abantu bose si ba mugendaga harimo n'umuntu witwa Bishop Jera tala zala wi enemazo brel imani vuze ngo umuntu wese uzonja gukomanga ku buzima bwa Rayira azabona ishano harimo umuntu uyitirira ngaramukunda go Bishop Jerari stop garukiraho ngaho Rayira imana yahamagaye ngo ni umuntu igiye guhindura amateka bantu bakabimenya Rayira twita umwana w'amasezerano maze iminsi ndi gusenga ariko numva ijwi rikambira ngo genda ubwire umuntu witwa Rayira ntabwo muzi sindahura nawe ariko niyumva iki kiganiro wenda tuzahura ariko Imana yambwiye ngo nze mvuge ngo uyu muntu witwa Rayira ni ukuri ko Imana yamamagaye Imana igiye kumuhindurira amateka acyumva iki kiganiro arahita amenya ko hari ikimana ikoze nje umuhanuriye ni profete byukura bagirana inohere Bishop Gerard ntarekura Bishop Gerard
ndakwihanangiriza rimwe kabiri gatatu ndi profete isi yose irabizi witwa Justin naramuburiye ibyamubayeho mwarabibonye Gerard natarekura rayira ngave kuri rayira amuveho kuko rayira mbonye imana imukura ikintu kitwa mbonye imukura ikintu kitwa ibyamwirukankaga urayira twite umwana w'umwuka wera ameze nka Yesu Kristo ameze nkuko marayika w'Imana yahumekeye muri Maria akabyara Kristo rayirinda twite ntabwo arinde yo kwirwa abantu bamuvugavuga ahubwo atwite umwana ugiye umwana ugiye kumukura ku buzima yarariho asanga ruwa Gerard ntabwo ari uwa Gerard kuko ngindu nakubwiye ngo njye wenza kuri kamera ntaje mu buzima busanzwe nza mfite rendez-vous y'Imana inzanye kuri kamera rero uyu witwa rayira sindicarana nawe sindanahura nawe nta nubwo muzi ariko ndi gusenga nijoro niyo mpamvu nabahamagaye ndababwira ngo hari ubuhanuzi bw'izina Imana yampaye ubwo umuntu witwa rayira Imana yambye ngora iragiye kubyara umwana ugiye kumukura mu buzima bubi. Ibikomere wahuye nabyo amagambo yahuye nabyo imbwa zakomokeye abaguteye imijugujugu ntabwo bazongera kukumokera. Bibiravuga ngo abamanye giputa mureba ntabwo muzongera kubabona ukundi. Ubuhanuzi bwe kurayira mbwizere cyane nkabwa bundi bwo kuri wa. Nubuhanuzi ugomba kwizera. Ikimenyetso Imana yamaye nuko atwite. Peter DBN4 kandi uyu mwaka ari bubyara umwana w'amasezerano umwana uratuma ugiye kumwinjiza mu maseze abana bose rayira yabyara nta mwana numwe uzigera urutu uyu mwana agiye kubyara kuko uyu mwana agiye kuza Imana imuvuzeho abo yagiye yabyara yababyaye ari uko nk'abandi babyeyi babyara ariko uyu mwana we ugiye kuvuka ku buzima bwa rayira ni umwana Imana ivuzeho nje naraye ndi gusenga abantu baranzi si ubwa mbere mpanuriye abantu ibintu bigasohora ndi mu bantu bahanuye ubukwe bw'umuntu witwa Pastor Germain n'uwitwa Ganza w'Ibonso warindaga The Ben twari duhuriye ahantu bitibwira mvura ku rutare ndamubwira ngo mvuka uwiteka avuze ndamubwira ngo Totitas TN mazo bre mugiye kubana kandi ubukwe buri vuba ari nabwo mburire mutabaza ushaka kwitambika ubukwe bw'umuntu witwa Bish witwa Pastor Germain n'umuntu witwa Ganza abwitambika ateze kandi wo amaze imisa bwitambika imana yambye ngizagukubita inkweto mu mutwe zaburi y'ijana n'umunani ku murongo wa cumi hari ijambo riva ngo abedomu nzabakubita inkweto mu mutwe ariko abafilisitiya bo nzabishima hejuru ngo abamuwabo nibo gikarabiro cyane mutabaze nk'uburiye mbonye inkweto mu mutwe imana igiye gukubita inkweto mu mutwe nutihana ngo ureke kwitambika ibitakureba kubaka ibye byarakunaniye guhindukira byarakunaniye reka imana ikore isohoza amasezerano na Gerard inkweto mu mutwe niwitambika urugo rwa rayira ko rayira imana igiye kumwubakira uri kwitambika ibifi binini gusa ibifi binini gute uhereye kuri mutabazi njye so ndiki nyamara ngo hari ukuntu umuntu agasanga akoze ku mabuno y'intara atazi ukuntu abikozeho ngo kuki hari ukuntu umuntu akora ku mabuno y'intara atabizi njye ndiki nakoze njye ndiki njye ndiki ese nturi umwana kuri mutabazi noneho mutabazi yibeshye anankoreho cyangwa se yibeshye ntamagurukire araba ari gutema ishami yicaye kuko aragutanze mu murimo w'imana afite imana muri we cyane cyane oya byararangiye hari kera kandi ntari umugabo ntigihabwa intebe reka ye njye ndi Dawidi imana ihagurukije mu ishyamba bagori yatinje kubakura mu nzira Palazala wido PN4 so bread imana yanumye amaye ubudahangarwa n'ubushobozi umuntu wese uzamvugira imana nabi nta giti nazanye ngo mbanze mbabwire ko Imana igiye kubahagurukira nyiri muzima nitwa profete byukura bagirana Noheli ntabwo nzemera umuzimu kanya ku ntebe y'Imana ubushuti bwawe na Gerard kuburangije bwanje Gerard ngo ubushuti bwawe na Gerard turi inshuti gutese nakora ibyo umwami ashimwa tuzabe inshuti ese akora ibyo umwami adashima ntabwo muhanuriye nabi mvuze ko rayira areke rayira rayira ntaga mukunda rayira ntabwo Gerard niba nakunda rayira mukuriye inzira ku murima ntareke rayira ntago bakundana rayira afite uko yateguriwe n'Imana kandi vuba aha ngabagiye kubibona ndi hanuriye isi yose byo yareka ari igisore cyiza mugabo uretse gato ndirahiriye isi yose byumva Gerard nacyo si mu rwanya nta sambo dufatanyije nje Imana ndi gusenga yanyeretse ubuhanuzi bw'umuntu witwa rayira katwita umwana w'amasezerano katwita umwana ugiye kumukura mu buzima bubi yararimo kandi ko Imana igiye kumwubakira ikintu kitwa iki urugo rw'umugisha ntabwo Imana ya uburabo n'Imana yangarayira gute kuburyo ajya kumuhereza umuntu nka Gerard Shirase ntafite n'imodoka ngo namazu arayifite ariko rayira nawe Imana yamuvuzeho nubwa mbere nje mpanurira umuntu ibi bintu kuri kamera njyewe narindi gusenga Imana irambwira ngo nukuri rayira ndamukunda rayira Imana ititaye usengere waba uri umwadeperi ntibindeba waba uri umukatolike ntibindeba waba uri umusilamu ntibindeba ahubwo umutima ufite Imana igiye kuguha
iby'amasezerano ikimenyetso n'uyu mwana ugiye kubyara uzamubyara nk'abahiburayi ariko rayira afite n'umugabo nakubwiye ko Imana imwubakisi yose igiye kubimenya uru ruzerero rw'abantu biriga bamutokinga ariko impamvu bo n'ingunzu zose zahiye zimeze gutya zikanuye amasoko irayira Imana ambiye ko imukureho ingunzu do n'ukuri kwiyamara umushyira mu ngunzu ntabwo ariko mvuze kandi ntabwo ntukanye na Yesu yaravuze ngo mubwire ngunzu ngo ni Herode ngo data arakura nanjye ndakora akane rabagire rabo kubita je babagire induho bitari njembwira abantu je njewe nzapfa mvuga Imana ndakubwiza uko ba Stefano babasize mu ngunguru z'amavuta ba Yohana ba Stefano batera amabuye ku kirwa cy'Ipatimu njenje ndi guhanurira umuntu witwaraye Imana iramutabaye wakubisore nka bya Jirayi munsi bya gutikwe uzabanga buretse gatoya buretse gatoya ntuzana bari nje nje fite ubutumwa bw'umuntu witwa Burikana na Buringuni Burikana na Buringuni buretse gatariko ubukwe bwa bahunza bwa ntabwo mbona wambwa na mutabazi ubukwe bwa Bosa ntabwo bugiye kuba mutabazi jya mu bikureba ibitakureba byihorere ubu bukwe narabuhanuye nibutaba nanjye nzamenya ko ntari umuhanuzi nibutaba nzaza kuri kamera nihane umuntu witwa Ganza agiye kurongora umuntu witwa Pastor Germain kandi ubu bukwe burabavuhanga ntago birenga kwa munani mu kwa gatandatu mu kwa karindwi ubukwe bugiye kuba do bugiye kuba ndabivuze narongora ngo Pastor Germain umutwa mutazo zareba inyuma nagira ute namurongora Ganza narongora Germain mutabaze ngo umutwe we uzareba inyuma kandi nawe bigiye kuba ejo bundi uzarambike bibiliya hasi nzayishyira hasi mve mu kirokore mvuga ati nanjye ngiye kuba nk'abandi bose ninjye nabuhanuye ubukwe burahari vuba kandi muzabutaha ibi mbabwiye muzabubona aha ngaho gera kuri Burikana ngo ni bagushwanyaguza ibyo Burikana anshwanyaguza Burikana Buringuni message mfite ni ingeye hagati yanyu ndi gusenga Imana ngira ngo iyi message nayitambukije mwanga kunsubiza ariko ingarutse nje kuyisubiramo hagati ya Burikana na Buringuni harimo satani yateguye ikintu cyitwa umwuka mubi umwuka mubi wo kuza kubashwanisha noneho uyu mwuka mubi satani yateguye hagati ya Burikana na Buringuni ni umwuka gushwana bamwe bakagiwe umwe akajyukwe n'undi akajyukwe ibi bintu nabihanira umuntu witwa Safi Madiba ndamubwira ngo mbonye Urban Boys igiye gucika n'ibice Safi Madiba hamwe n'uwitwa Hambo gizo undi w'ibyanwa wari ufite agasatsi kameze gatya ndamubwira ngo mbonye mucikamo ibicece Safi Madiba arambwira turi umuhanuzi umugabo natanganira idamani mukamenge iwabo nagiye gusengera niho nabihanuriye ni niwe wamuje na Safi Madiba arambwira ati babwira Urban Boys bidakiye kabiri bari mu ndirimbo ivuga ngo Adamu na Eva yahise icikamo kabiri bamwe bajya kwabo n'abandi bajya kwabo Buringana Burikana Buringuni ni Burikana Buringuni ndabivuze mutuye ikinyenye niko Imana yambwiye yamaye ibimenyetso byo mutuye mucumva ubu butumwa mumamagare kuri 0780529980 mbasengere uyu mwuka uveho kuko mugiye gushwa ikindi nabonaga gereza ariko Imana irayifunze ha muntu hariya cyabere nkubwiye uretse gatoya bakimara kuza kunshaka nzasenya dayimoni arije kuzamura umwuka mubi Urban Boys ntago yacitsemo mbibabwira bampinga bigira ngo naba star ndashaka kubabwira ngo Yesu niwe musitar abandi bose bari hasi dore nk'ibiri ntemeye kuri wowe sasa yego Burikana Buringuni ntago bashwana kuki batashwana bambona bajya baravuka ubu se umugore n'umugabo ko bahana divorce kandi ari umugore n'umugabo barasezeranye ngo tuzabana karamata kugeza ubwo Yesu azaza kuzana itorero rye nibwo tuzatandukanywa n'urupfu Burikana Buringuni mugire vuba vuba muze mbasengere Imana ikureho uyu mwuka ubwo ntushobora kubera amafaranga hari amafaranga nabatse nje ndabibabwiye nibaze mbasengere iyo gereza se yibonaga kuri Burikana nabonaga kuri Buringuni nayibonaga kuri wawundi uri gusoma ntazi kuburana icyo ni kimwe icya kabiri iwabo Imana yahanyeretse ndi kubasengera yanyeretse mu bice bya gicumbi hiryo ngiye afite mama w'umukunda cyakora mu rukore w'umwana mwiza rero njyewe na mama wawe tugomba kugusengera ariko mubanze mwitaba amavuta yanjye kubera ko ntabwo inshisha arizo zijya ntabwo amavuta ariyo gushaka inshisha ahubwo inshisha nizo zijya gushaka iki amavuta nibaze mbasengere rero abantuzi bakira ko batiyemeraga nkaba mbona muri kwiyemera ntabwo ndi kwiyemera naje ndi mu mwuka kubwira abantu ngo Yesu arakiza kandi Yesu arabona gutuma mujya hejuru hejuru guteze yagiye hejuru inshinga ushaka amavuta inshishi nizo zijya gushaka amavuta ntabwo amavuta ajya gushaka inshishi impamvu mbivuze ni iyi ni iki ngiki niba ndi umukozi w'Imana abantu bagomba kuza nk'abasengera bakabohoka
bakakira ubutabazi bw'Imana, bakakira uburinzi bw'iki bw'Imana. Ibi nabibwiye buryo hejo bundi. Ndamubwira buryo. Ko wavuze ngo wagiye kurega kanaka koko ko yanagututse binumvikana. Ukaba wahindukiye ukavuga ngo uramubabariye. Wamubabariye witwaje iki kandi uterekanye ko niba wagiye kurega umuntu ngo werekane ikipapuro cyerekana ko n'ubundi wagize gute wamubabariye ugahita utanga imbabazi. Niye mpamvu wahise utanga imbabazi? Buryo harambwira ngo njyewe ngo ndi umukristo ngo nkunda gusenga ngo urumva ngo profete Noheli byukura bagirane. Ubu ni buryo wabimbwiraga ngo njyewe ngo ndi umwemeramana. Ndamubwira okay, niba wababariye mugenzi wawe utarindireka gusaba imbabazi, Imana iguhe umugisha. Ariko niba wabikoze uri mu gatwi kugira ngo wibonere hiti, naho wari uri Imana igiye kuwakumanura. Niko navuganye na buryo birarangira. Rero nkunda kubwira abantu, umuntu witwa M. Irene uretse gato yego uti buryo yabikoze uri mu gatwiko Imana igiye kukumanura yego. Ariko niba warabikoze ari umutima wo kumva wababarira mugenzi we mbere yuko aza kugusaba imbabazi, Imana iraguha umugisha. Ubwo se nonaha wasenze ukabwira niba karagatwiko cyangwa ataragatwiko? Njyewe nabonaga ari agatwiko, ariko kubera ko nyine yahise avuga ati reka nsaba imbabazi, reka nange imbabazi muri make, bihita bigaragara. Ariko naravuze ngo ubwo ambwiye ko ari umukristo, tukaba tuganiriye, akambwira ati njyewe natanze imbabazi. Namubwitse okay, Imana iguhe umugisha, wateye intambwe mu kirenge nk'imwe cya Yesu. Ariko ubuhanuzi bwawe bushobora kuba bugamije kugira ngo ushingurwe cyangwa wukubitwe. Nkubitwe nande se? Uzi ko na Jessica uzabimpanga kasuku yatinye buri kawo na buri nguni. Gasuku yagize ute? Yarabatinye. Gasuku ni gasuku, yatinye buri nguni. Njye nta muntu ninya, ninya Imana yonyine, nkanayubaha, nkubaha n'igihugu cyacu cy'u Rwanda n'ingabo z'u Rwanda. Uri kumva? Na mama wambye nuko ntawe uhari, nawe ndamwubaha ko yanshyiriye ku isi nubwo yitahiye. Ariko njyewe naravuze ngo nzavuga Imana no ku munota wa nyuma, no ku munota wa nyuma nzapfa nzira kuvuga Imana. Nyamara wa mugabo wakwitonda. Urugero uzabaze M. Irene cyangwa uzabaze, reka nivugire umuntu wawe witwa Yago. Yago igihe yari arwaye ninjye wahanuye ko hagiye buretse gatoya kumaho ngaho. Aya ndayazi yewe, aya da urayazi nari mpari nize kiye ije yera arwaye. Ninjye muntu washiriye ubuhanuzi vitari narariganyijwe, none mbivuge kuri nawe urabyemera. Buretse gatoya, buretse gatoya, buretse gatoya. Je ntago nje nihimbaza, ndi umubiri injoga inyo, ntacho maze ndi umusenyo ku nyanja, ndi umurutumuka. Cyo vuga numve. Yagwe igihe yari arwaye, ninjye muntu Imana yahagurukije vitari icyo gihe yari umudije abivuyemo afite cyano yitwa DNA. DNA ministries. Arayireka afata imemburo. Ninje wagiye nsanga Vitali, ndamubwira ngo yitwa Nihunyirwa Vitali. Indirimbo zanjye mugiyeho n'ibiganiro nakoze mwabibona kera. Ejo bundi amaze kugira ku mpemburo, kuko nta bintu bikaze nari mfite, mwuka w'Imana aranyongorera arana ngo ngende umubwire aguhuze, kuko ari umunyamakuru, umubwire aguhuze n'umuntu witwa Yago umuhanurire. Ndahanura mbwira Vitali ubwo buhanuzi, ariko kubera imibanire y'abanye n'umuntu witwa Ezekiyeli, umuhanuzi arabufata bupasa Ezekiyeli amuhuza na Yago. Yego aba ari buturenyingwa, ariko njyewe ndavuga ngo Mana, nubwo ndiganyijwe nk'uko Yobu yariganyijwe, nk'uko wa muntu nk'uko Yakobo yariganyijwe umugisha, ariko Mana uri Imana izamporera, kandi aho nshaka kugera uzahangeza. Ako Noheli rero urya buretse gato. Vitali niwe muntu wa mbere wafashe ubuhanuzi namuhaye ngaje ngo musabye ko yampuzana, kuko ntabwo nari nziranye namwe. Nabwo mwari kunyakira. Kuko aho nari ntuye, naho nari ntuye muri karitse, naho nabaga, ntabwo nari nemerewe kuba mwangirira ikize cyo kunuga kamera. Mununze kamera kuko Imana inyibutse. Rero Vitali we yarazi indirimbo, bonjya kumufatisha nk'indirimbo, uri kubyumva neza? Twari tuziranye, niyo mpamvu namwisukirijeho ndavanika njya kureba Vitali. Afata ubuhanuzi namuhaye abuhereza umuntu witwa Ezekiyeli. Ezekiyeli aragenda ajya kubuhanurira Yago. Ninjye muntu wari wabonye iriya yereko. Ezekiyeli yakubye ubuhanuzi, ntabwo ni Vitali niwe wabufashe abuhereza Ezekiyeli. Ezekiyeli abushyira Yago. Hako njya babeshyira icyo ubundi mwagiye mwumva ibintu. Ubwo Ezekiyeli aba ari umuhanuzi noneho? Ubwo ntabwo aba ari umuhanuzi. Nyine ni ukuvuga ngo yamenyekanye nk'umuhanuzi icyo gihe, abantu baranamwizera, ariko ubundi banyibye ubuhanuzi.
ninje we nabo nkuko naza bate pionika mbonye ikintu kuri pasteur Claude cyangwa se nyibonye kuri prince bimeze gutya na gutya ugahita uhamagara umuntu w'inshuti yawe kamuga ati hari umuhanuzi uje kandi ahanuye ibi bintu kandi koko mu makuru mfite kanaka ashobora kuba arwanya ngwino wicere kuri kamera bivuga bite n'imibanire yanje nawe nubu bivuga biragenda bimenyekane mu bantu kanaka zaza higa wowe uriya ndamujugunye nuko byagenze barandiganye kumbe warareganyijwe cyane sino hanuzi barabwiye nabwo nese ngira umushinya ndahaguruka ndavuga ngo njewe mpano uyu buhanuzi kuri vital ariko nabuhanuraga cyagi yambwa ni vita warandiganyije ariko imana iramye ngo nubwo ugiye kuba ku rugo ntago bizagenda neza hazaza makavuyo bizaba gatogo bizagenda gutyo aramwe ngo ashango byihorere bya bindi vital nubacu cyangugu Ni wacu cyangugu ntabwo namuvuga nabi ni umubyeyi nubaha ndanamukunda nta kibazo kiwe niba uca pionika niba ushaka kumenya ko ndi umuhanuzi hamagara Bishop Brigitte mu kiganiro maze ngo nicaranye n'umuhungu witwa Prophète Byukura bagirana Noheli ni umuhanuzi cyangwa umuhanuzi ninje muntu wamuhanuriye visa yo kujya hanze mu Bubiligi bwa mbere ajya kugenda na nizi saha nagiye muhanuriye ibintu byinshi ahubwo afite n'urusengero hariya narwo nararuhanuye kagi kicukiro namuhanuriye kagiye gushinga rusengero rufite ubu ngubu si nawe gusa na pastor Mutesi ndi mu bantu bamusanze hano mu gataje niba ari za masaka hafi ya muyumbu ndamuhanurira mubwira kagiye guhura na zira ntambara zose muri kubona camu izi ngunzu muri kubona ngo ni za bateri zose ziri kuza zihundahuna kuri Mutesi uretse gatoya ni ingunzu Yesu yaravuze ngo umva uretse gatoya je suis prophète byukura bagirana Noheli umuhanuzi w'Imana vuze igifaransa iri for free banzu nyumve gatoya izi ngunzu za bateri muri kubona zihaguruka zahiye zatukwe zatokombeye zihagurukira urugo rwa Mutesi impamvu ziri guhaguruka ni iyi ntabwo mvuze nabi na Yesu yaravuze ngo mubwire ngunzu ngo ni Herode ngo datarakwa nanye ndakora mvugana ni ngunzu yitwa bateri shinguka kuri Mutesi ndi gusenga Imana mbiye kuri gutwika icyo ni kimwe kabiri nta kintu wigirira nta mafaranga ugira niwe gupangira ibintu ngo uzubivuge nawe aracirite mu mutwe wiwe nabajije Imana mana Mutesi ko namusendeye kiwe nahagiye akanya cyane ubugwa neza kari umubyeyi mukuru Mutesi ndamwuba subwa mbere musenge naye mumuze kumubaza subwa mbere dusenganye nje nabo aravuga ati umwana ndamuzi prophète twarasenganye iyi ngunzu rero impamvu mbona yahagurutse yamuhagurukiye biraba ngo kubita ibyana by'ingunzu n'ingunzu nonaha bateri ugiye kubona none umvuge na bateri uzuburane nanjye prophète none nkwisi ingunzu uri ingunzu va ku rugo rwa Mutesi icyo ni cyambe kabiri impamvu ubona pastor Claude abavugisha uyu bateri none kuri ngo munemere ko ndi umuhanuzi nzanye ubuhanuzi bukomeye bukakaye bumeze nk'amabuye mumpamagarire bateri mu kiganiro mbwira nti wangunze ubu imana yambwiye ko ugomba kuva ku rugo rwande rwa Mutesi mumuhamagare none hasi mumuhamagare ibyo ni ukuvuga bigize icyaha icyaha kihe bituma umuntu ingunzu ingunzu z'icyari cyo ni iki ingunzu ni udusimba tw'ingunzu nyine tujya konona umuzabibu mpamvu mubona abantu bahagurukiye uri warugo rega nago satana ajya ahantu hatari ubutunzi ajya hari ubutunzi pastor Mutesi mwamuhaye umuruho akaruhuko pastor Mutesi muramushaka hiki peter stn imana irababaye ibabashwe n'izi ngunzu mana yayo dore izi ngunzu zose imana igiye kuzubika mbonye izi ngunzu imana igiye kuzubika izi ngunzu ne tatala sala wido pnma zobre izi ngunzu zahagurukiye pastor Mutesi imana igiye kuzubika mbivugiye ahangaha n'ukuri izi ngunzu mbonye imana igiye kuzubika imana yubatse izi ngunzu zirwanya pastor Mutesi zose bateri isuri yakuzanye igushubijeyo ngenda hano ndi umuhanuzi umuhindu uramuhanuriye arasubira mu buhinde nabi kugira ngo byemere noneho nje ntabwo naje gutwika arasubira mu buhinde nabi yavuye kuri pastor Mutesi imana ambwiye ko itari kumwe nawe imana yambwiye ko n'uwagushutse nawe ubu tuvugana yashutswe n'umuntu imana yanyeretse umuntu wamushutse yanyeretse ari umuntu ufite ibyangombwa nk'ibya pionika hano inyereka ari umuntu mugufi ikimenyetso irambwira ngo uyu muntu yahoze ari umunyonzi imana izina rye irambwira ngo yitwa Riporo Riporo ni uri kugushuka uyu Riporo nzizi yanyeretse ari igihungu kigufi ya kigikara ariko imana yamunyeretse mu nzozi ndi gusenga ndavugana n'umuntu witwa pastor Mutesi ngo komera
icyakora pasta mutese umurozi wa murwanyaga imana nyiretse ahantu aturuka ni umurozi w'ahantu bita ikibungo uyu murozi uturuka ikibungo wa murwanyaga ni myuka ni imyuka y'uburyo burindwe umwuka wo kujya ashaka bikanga umwuka wo kunanirana yahuza n'umuntu wo gucenyuka iyo myuka yose imana yambiye ngo habumbiyemo n'imyuka y'inkuba n'iyibitega n'ibiki byose imana ibiburijemo do n'izina ry'ima imana ibiburijemo kabiri pasta mutese umuntu uzongera kumuvuga agiye kujya abona ikimenyetso cyihuse cyihuse niko imana yambiye kanga ubuhende wabande aya bateri yungu ituvugana muhamagare mu kinyarwanda mu bwiza ukuri muhereze yari ku imana yampaye ave kuri pasta mutese ndetse aze kuri kamera yihane kubera ko bateri ntabwo imana iri kumwe nawe kabiri uwagushutse imana yamunyeretse mugiye gusangira ibihano bitatu icyo ni kimwe ibihano bitatu ugiye gusangira n'umuntu wagushutse ngo wubure kuri pasta mutese ni ibi ngibi icya mbere ubu tuvugana bateri nta kazi agira uri kubyumva neza icya kabiri ntabwo uri umukristo niko imana yambwiye imana njye kuri umw'inzoga imana imbwira kuri umunyabyaha kristo gatolika ariko uretse gatoya kristo gatolika nuko ejo bundi mujya kunsebya mwahoze muvuga njyewe ndakubwiye ngo ikindi kuko njye bateri ndi gusenga nagiye kubona mbona ahagaze hagati y'amakesi ya pirimusi mbaza imana mana ibi ni ibiki imana irambwira ngo bateri icye ni ukwinkwera no gutwika nicyo kinazwiho irambwira ngo rero watwitse ibigeho gutwika wakinishije umuheburayo kazi wakinishije umuntu wasenze imana irambwira ngo nagenda ajye gutwika muri bano bo hanze uvuga ngo pateri ameze nkawe wa kera pateri ameze nkanjye wa kera najye gusunda mu tubari akura izina ry'umukozi w'imana mu kanwa ke so yageze hawe njyewe njye narakijijwe we ndi umukristo mu mutima njyewe umukristo mu mutima nemeye amakosa yanjye nemera ibyaha byanjye bya kera ubu tugiye kureba hahise hawe twasanga atari heza ariko niba ari ikintu akoma kuki ingunzu zose ziba zihagurukiye abakozi b'imana ko abakozi b'imana ntakariro ndakubwiza ukuri kuyamamagaye bateri nashaka ave kuri pasta mutesi natava kuri pasta mutesi ajya guha n'ibibazo kandi murabibona se wirira kandi nta mukozi w'imana urira nyabona noheli mugiye kubibona kandi nabibabwiye mugiye kubibona cyangwa wishyura nageze ute ntabwo nishyuye buri kana buri nguni mbisubiremo mbahaye icyumweru kimwe kwa mwaje kundeba ngabasengera kuko ubu ngiye kuba bizi ubu ngiye kuba bizi ngiye kujya mu gihe cyo gusenga mu gihe cyo gusenga kuko ndashaka gusenga imana ikagira ibintu ikora ku buzima bwanjye narababwiye ngo impeta ndayicaranye mu rugo ndi gusengaga ibyanze gusobanuka bigiye gusobanuka aracyakomeje se kumurongora buretse gatoya imana yakoresheje abahanuzi 21 insura mu buryo butatu mu nzozi irambwira ngo mwana wanjye naguhaye ubuhanuzi ubura ubwenge ubucisha kuri kamera abantu bajya mu matwi y'umugeni naguhaye mbwira imana ngo ma n'ibi bintu ubirimo azaze kuri kamera ansubize cyangwa azaze ahakane niyagira na kimwe agira ute akora mbwira imana ngo nataza cyangwa se ntamamagare mana wampaye ibintu narashobora kwihanganira nzabivamo ibyo bintu ndeba abahanuzi imana yanumyeho ndeba ukuntu iyi kunsura mpita avuga ngo asiya ndamubohoye buretse gatoya buretse narabivuze kuva na kera njye wasiya naramubohoye buretse gatoya ubu naramubohoye impamvu namubohoye ni iyihe ibimenyetso nasabye imana ko yaza kuri kamera ngo azabyemeze yanze kuza ntiyanze no kuza ngo abihakane rero naravuze ngo iki naravuze ngo uyu muntu niba atanshaka ukaba uri imana yamunyeretse ukaba umaze kuntuma abahanuzi kuri kamera barenga 21 nanjye ukansura imana ninjye yabyiyeretse nta muntu wabinyerekeye ndabwira ngo mana rero niwe ufite gahunda yo kubisoza imana yabishoje mu buryo bubiri yaraje iransura ndavuga ngo mana ubwo uvuze ko yari umugisha kuri njye kereti abantu bakaba ari ikamije nawe ukaba utakibirimo
Je ntabwo njya mateza imana nka Vitali. Imana Vitali yaravuze ngo imana amubura atire ku uyu mugore yanga kumva. Aravuga ngo njye gusaba imana yavuze ngo njyanye nawe. Ngariko ngo mu minsi mike aravuga ngo sinyiri kumwe nawe. Njye wasiyana naramubuhoye na wasiyana naramuretse. Tewe ndobo. Uretse gatoya. Yego yanteye ndobo katuvyemere. Yanteye ndobo. Hanyuma amaze kuntera ndobo ubu nange nageze gute? Nari yakiriye. Ubu none amaranga mutima yanjye. Umugore ari gushaka. Ari gushaka umugore noneho wamaranga mutima njyewe yanjye noneho si imana inyegetse si ni imana imbwiye si ni imana inumyeho sinje mvuga ngo niyerekwa nagize ubu ngiye gushaka umugore sebo ni nde mugore nabona muri iki gihugu rafa dore imboko oya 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 nta imana yabimpembye nabi oya n'izina rya Yesu nduka jye mbira ni ndera tekereza umbwire Afa rwose dore ndiwe ahiye wacu nyamasheke ntagenda ntagenda gasuru bakavuga rwose bya byoroshye harya rya zina nirihera eh ndi gushaka umuntu ehe umuntu ehe mu byimviro byanje mu bagore numva ashaka noneho kubera ko mama pasteli yanyanza akaga kuza kubivuga ngo aranyemeye cyangwa aranyanze akanera indobo mu rwego rwo kwicishekera ni imana ikazi kambwira ati mureke ehe ubu ndashaka umuntu umeze ngo umeze nka Arya kuri areka abagabo ari kiri gito gaseka ubu mu bitekerezo byanjye mu byiyumviro byanjye mu maranga mutima simana inume ubu ndashaka umuntu umeze nka Arya kuri kandi uvuga nawe dore muri kandi muri kandi aho baza kubwira ayo wigize ndare ubumita kanyamo kunda uravugana na profete byukura bagiranye noheri umuhanuzi w'Imana tela sala wizo prere mando wuni dry mana papa nibikiri kumbwira kuri burikana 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 itaba umuhanuzi w'Imana Imana yambwiye ngo Buretse buretse gatoya banzu nyumve ndashaka kubana nkamenya ngo munywe ibiki banzu nyumve ubu nibyo kintu cyanze cyaguhera banza banza unyumve burikana burikana andi buri nguni nahanuriye umuntu witwa Safi ndamubwira ngo mbonye Urban Boyz icikamo ibice bibiri hagati yawe na buri nguni uyu ni buri nguni turi kuvugana yego hagati yawe na burikana Satani yaraje kuzamuramo ikintu kitwa umwirijyane mu gatandukana w'amashyari mu gacikamo kabiri. Ariko zo brere tando winima turi mu kiganiro. Ndi imbere y'isi yose. Imana la CNM zo brere ndakumva papa. Hari ico ikoze ku buzima bwanyu ikuye aho umwuka. Icya kabiri. We buri nguni uyu ni wa wundi busoma ni we buri gusoma cyagihe usoma igipapuro. Imana igiye kuzaguha imodoka nziza. Kabiri Imana nyeretse ikinyinya niho mutuye niko Imana yambwiye. Icya kabiri mama wawe cyangwa se ahantu turuka mu cyaro waje bavuga ngo ntacu zimarira ntacu zigezaho. Ariko talazala widow PN4zo bread. Imana iravuze ngo ugiye kuzasubira iwanyu witwaye mu modoka abantu bazatangara. Abavuze ngo iwanyu nakiza cyaturuka bagiye kuzabona imbaraga z'Imana. Izo mbaraga rero Jembo nzikura mu bintu. Aha, ariko uremera. Aha. Okay. Igicumbi urahazi? Ibyo bintu inkwari igabanyisha koko nyamuneka bitazaguta hasi. Igicumbi urahazi? Ndahazi. Si iwanyu. Tala sala wi ene mazo bre. Si iwanyu, nje ndakuza. Yego mu Kigali mwana, nje ndu mu Kigali. Ntabwo uri umunya Kigali. Uri muravugana n'umuhanuzi w'Imana. Ibyo bintu bakubwiye wumvishe ligani ni wabivuze ibyo bintu ndo y'icumbi. Ntabyo origani simuzi nje nkutumweho nk'umuhanuzi. Nkutumweho nk'umuhanuzi. Okay, ikinyinyi urahazi? Wifobanya mwana. Buretse gato ikinyinyi si utuye. Nutuye ikinyinyi. Nutuye ikinyinyi. Umva muri nguni. Nibyari nabivuga. Umva muri nguni. Ubu tuvugana witegure ko umupapa vuba. Ko umupapa? Yeah, uve mu bintu urimo. Mbaye nanamubaye nakibaza uburyo none byaba bidakora. Kuko mbonye Imana igukije n'ikibazo cy'uburemba. Leta lazala wilebo. Zone winima. Mana umukijije n'uburemba. Pene si ene mazo bre. Winima shando winima. Imana iravuze ngo iguhagazeho igukirije ubugabo.
Kandi Imana igiye kugutabara. Muringuni. Muringuni Imana imukije ikibazo cyo. Muringuni. Niko Imana ikuri kwiya. Ni pio ni ka buri kuvugana. Yego. Ubahanuzi byo kuri abagende kavuga ngo gukijije urema rusanzwe uri kirema. Niko bimeze ntago yabyemera kuri kamera. Bune ka kubwire. Eh. Ndagira ngo mumba nizo umuntu anwe biki. Unwe biki ngo nohe. Nwa fanta, nwa amazi, nwa ji. Chaufe, c'est le douir, mais c'est le douir. Nagereza njyewe najyamo kuko nta cyaha nakoze kuba naguhaye ubuhanuzi n'inzira nzazira ubuhanuzi nguhaye rada buri ngu iwi nyuma y'ubuhanuzi bwanyu ahera tuvuge ntabwo wabo guteye nta n'ikintu nta n'igishika ubwumviseho aya ntabwo nakumva umusinzi yasinze undi nayo yagiye gufata ibintu byango ariko wowe ubona ari ameze neza ari ari mu bwongo noneho se niba ari hiti nayishakira ahandi noneho kuko uyu ntahiti nshaka kandi anahanuye ko ashaka noneho kurongora ariya kuru mvuze ko nshaka eh niba agiye kurongora ariko se azazamura amafoto amare kubona abana beza bari ku mbuga atangira bifuze agiye muri Amerika aho ni bijya bita muri Amerika ibyo ni byo muri Amerika kugenda ukagira ukarota abantu ngo muri kumwe akabirikira ku Mana ibyo bintu rero ntabwo ari Imana inumwe si Imana inumwe ubyiyumvira ubu ni nshaka umuntu meze dusoza agira ikintu mbwirira umuhanuzi noheri nagabanye ibyo bintu anywa ajya muri rihabu nibyo byiza kuko buriya amatabi ni mabi ni ubwo buyoga bwa make ni ibi nicyo nagabanye irari kuko buriya arwaye neza yabona umukobwa mwiza wenda baramukunda kagenda neza naho ubundi ibintu by'irari ukagenda urota ntari yakuru cyangwa ari na Gahongayire ibyo ngibyo ashobora kuba anikinisha kuko niba umuntu atajya agenda arota abagore b'abandi arota ngo bariya kuko arota abagore gusa yarota umukobwa abagore gusa kandi nta muhanuzi ugomba gutunga umuntu mubi buri ngo dusoza uramubwiye ngo ikiza ni uko yajya muri rihabu ubona se rihabu ikwiye ku muhanuzi nk'unguyu rihabu ni iki Je suis venu à la maison. Niba Imana yaransanze cyangwa se abahanuzi bakaza bakambwira ati reka mama pasiteri mureka niko Imana yatubwiye nuguma gutindana nawe cyangwa se ukaguma kumuvugisha no gupfa uzapfa ubu noneho mu byiyumviro byanjye sinkeneye abantu ba hafi ahangaha ubu nkeneye abantu bameze nka ariya kuri ese kutifuza ari na Gahongayire abantu nkeneye ni abantu bari muri revo y'umuhanuzi ese na Gahongayire n'umukozi w'Imana wenda wamukeneye abantu babyumva neza bataza kuntera imijugujugu bava ngo ndiyemera si Imana imbwiye ngo nze vuga kuri ariya kuri kuko mama pasiteri naje ari Imana yanyeretse itambutse neza mwumve isi yose ibyumve abahanuzi barambwiye ati nutamureka no gupfa uzapfa tubonye Imana igucyura rero ndavuga ndi igiki cyo kunanira Imana cyo kutumvira Imana bitavuga nimbo rero niba Imana imbuje mama pasiteri ndavuga n'abakunze bambabarire nawe mbabarire sinzongera kugira ute kumuvuga ntiharangiye ubu noneho mu bwinyo naraye ndyamira ijoro nditekerezaho ndavuga ninde muntu ni umugore nyine yameze ati ndavuga nyine abantu bameze nka ariya kuri ubu pioni kana kwifuza Nicki Minaj ngo guki ako pioni yo wireba ubure uhuriye he nanjye wowe
Abantu babona yuko ibyiza atari wowe bikwiriye Imana yo yakubona ikabona uruti bishongore ikabona uruti bikwerede yewe we turi mwiza uri mwiza Samana kandi urahebuje uzabaze Pastor Claude haje umuntu uvuye muri Juba umugabo wiyitirira Imana ndababwani we ntabwo ari Imana ikuvugiyemo ni dayimoni subira Juba azamubwira ngo muri Juba hari umugore nkuzaniye ngo niko Imana yambwiye mwira Pastor Claude twari kuri kwa bagiti twe kumwe na bagiti ndamugani Claude azarongora umunyarwanda w'impfura w'uburere niko Imana yambwiye kandi umudamu namuhanduye Pastor Claude niwe Imana yamuhaye icyo gihe ni ne bari ku se muri abo bahanuzi bakubwiye ngo reke asi harimo n'abahanuzi mugenzi wa mujya mu musatura mugashwanaguza muka budika mukagira mutani bishaka Theogene ntabwo arimo nibishaka Theogene ntiyanamanura ngo bikunde nta urimo ntiyanamanurira kuko nibishaka Theogene ubu tuvugane si yose iramuza ubu tarateje afite nizo kubyibesha abantu ngo agiye kubaka urusengero nizo kubwira abantu ngo nibamuha amafaranga miliyoni 600 rwose ngo ashaka ngo kubaka urusengero nibishaka fata ibyo wibye utahe ucura ibyo ngije nona umuhanuzi arafite ejuru duwi nawe yakwimuye mu isi y'abahanuzi genda wisubirire ufata ibyo wariye utwara ibyo ntabwo nibishaka kiri umuntu afite amavuta wa mugabo udakina ni amavuta amaki amavuta yese mfite umwere ndavuga y'ubuhanuzi y'ubuhanuzi eh ese ubundi usengera genda mu katolike niba uri mu katolike se umenye uja kujonja umenya uko umuntu afite amavuta gute se bishaka kuhanuye nk'impanuka za Jiste bakazigira gahanura ntabwo ari wowe bihanuye ni ukwiyitirira icyo utari cyo kwiyitirira ibintu utavuze kwiyitirira ibintu utakoze Jiste w'ubwe kuri kamera yahamije ko arinda muhakira kimenyezo yahamije ko ari profete Noheli byukura abagiranye Jiste rero ni ukwiyitirira ibyo atari byo iyo kamera wajyaga hehe ubundi icyo navuga icyo navuga nge ndi umunyarwanda wemere gukunda umuntu wese ushatse niba Imana yarampaye amahitamo yanjye ikayisubiza ikayanyambura ikanyambura ikambwira ngo Asiya nimureke naje mbabwira ko ngomba noneho ubu ngufite hari undi muntu narebye ntabwo ari Imana yantumye hari undi muntu narebye mu mboni zanjye umukobwa mwiza w'igihagararo usenga ukunda abanyarwanda ukunda isi yose w'imfura w'i Rwanda w'imico myiza ndareba mu Rwanda hose ndavuga ngo ariko ubundi bunakunda umuntu nkanje ndebye nsanga na munyarwanda kazo ufite imico nk'iya ari yakuru ndavuga nti nakunda umuntu nk'ari yakuru akora umukobwa nti ndasaba cyane ndibaza ahubwo ako da wamukoze nkanje ko nkunda kunkunda ari hano noneho si Imana umva mbabwire babyumve si Imana inumye ahubwo Imana ikimara kunyambura asi ikavuga ngo ndamukwambuye bireka asi yamuveho navuze ninde muntu ufite imico myiza inaruti ya si ndebye mu bakobwa b'i Rwanda mbona harimo umuntu witwa Ariyaku ese ari urukundo mukuru ngo kuba yakubera umugore ukamurongora cyane biraho ngaho uza bivuze ukwezi kumwe twaba turangije umurenge avuze ngo arabyeye no rukiko byose yego namaranga mutima yanjye yanyerekeje kwa ari yakuru ndabiza abantu ubu ngo murahagurutse nimushake muhagurutse ya audio Pastor Claude yakinye igaragaza nibishake inama yakugire menya warazumvise guteze ari yakuru mugira nibyo mwifuza erega nibishake na profete Noheli baratandukanye utandukanye se kamukorana mugirana ni inama dukorana ntago nashira video audio yo hanze ngo abantu bayibone kumbe niwe niwe wamugambaniye ntabwo namugambaniye nasize ikirura hanze nyikura mu nama cyari cyarihishe mu nama ubi inama zisigaye zimeze neza mfura y'i Rwanda umuhanuzi w'Imana umwisikirura iyihe mfura y'i Rwanda hanyuma uranyibukishe turi mu kiganiro niyamye umuntu wese uri kugenda avuga ngo profete Noheli ngo ripu ngo ripu ngo ripu ngo ripu rest in peace ndi muzima ntabwo napfuye ndahari ntacyo nabaye uyu munyamakuru ngo nibari wa Kigali niba Kigali Today niba Today niba iki ndakwiyamye jya gushaka inkuru ujye mu gishanga ujye kuzishaka mu misozi ntiwongere kuvuga ngo napfuye ndi muzima
Ago nibazaga umuntu uzo gushinguriraho. Ndi muzima njewe prophète Noheli ntabwo napfuye. Ibi bintu bimenye. Ndi muzima. Namaranga iri jona rende by'ikiganiro cya Ari yakou. Mubonye ndavana ari ku bundi mana. Kuko utanyerekeje kwa Ari yakuru. Murengo yabivuze ukuri. Ukuntu yabye ukongeze yo. Karabyindimi. Ukanjana handi. Ndavuga nti mana yandi namukurikiranye kwisimbi kwa Saba. Mubonye ndavuga nti uyu niyo mukobwa noneho. Ndavuga ngo mana ngo kuyemo hariya niwe wari wanumye ari kangaha ndiyoboye nanje. Aha ndiyoboye so unumye. Ari yakura nyemereye. Ya tala salawi no kuvugira izina ndumva dikuzuzwe. Ni mwiza pe ndakubwiza ukuri kwimo. Ndakubwiza ukuri. Eh. Okay, ijambo no kumanuza mugenzi wawe nibishaka teje twisore. Nibishaka teje. Eh. Va mu byurimo. Kabiri, reka kuyobya abantu b'ima. Nta rusengero uzigera ushinga. Icya kabiri. Uri mwicupa. Niko Imana yambwiye. Ijage se yanye ndikugara mu ndamugani. Nibishaka Theogene ari mwicupa. Kabiri Imana igiye kukuruka. Do. Urabona yamazi? Imana igiye kumuruka iramumenye. Uri nibishaka. Nibishaka Imana iramumenye nimara kumumena izamwubika. Wabibonye? Nimara kumwubika. Aya mazi ubu wayayora. Uko utayora aya mazi niko Imana igiye kuruka nibishaka agahitaho n'ikintu kitwa uruzerero. Pende si enemazo bre ndabihanuye do nibishaka ari mwicupa Imana igiye kumumena ariko nayigarukira niko yambwiye irambye ngo nayigarukirira mutabara ariko nagoma kubesha abantu yigira umuhanuzi yisaza yikabutura nibishaka garukiraho ngaho. Okay, so reka gushimira byukuri bagirana Noheli uhanuzi bwanjye kambutegereze shimira urakurikiye urugendo TV Kazi TV Rwanda Prophète Noheli yo ni kanal eh Imana yego gukora ku bintu byo kuri gutega ubumoto. Utega ubumoto, utega umoto, ugiye mu ntara uteza ubumoto akiri imodoka. Aya ndayakiriye. Akiri imodoka kabiri. Imana ikurinze kurogerwa mu icupa rya miti rya Primus. Mushize kuri he? Ikurinze kurogerwa mu nzoga kwanze mu niko shatse kuvuga. Bivuze ngo igukwa kagambane ko kurogerwa mu cyo kunywa. Ahubwo iragutabaye kandi irakurwanira ariko imodoka yo. Vubura yibonye ikindi ugiye kukuba ku muryango cyacyari naho gagihindutse Primus ugiye kuba ku muryango pioni ka Suzuki gatoro katavuga ari intro usashimwe pfuma sha project PZ sombrero yo boy yo dan wakoze cyane Imana ibamugisha.